Ubundi inshuro nyinshi nkorera inyuma ya kamera, nkorera inyuma ya kamera nk'umwanditsi, umudirector, umuproducer, umucameraman n'umwedita. Rero gukina filime ubundi mbitangiye vuba. Ariko maze igihe ndi muri sinema, maze hafi imyaka 10. Ihoho Media TV, Media TV. Umunyembaraga we, muraho mwa banyembaraga mwe. Arangije aramubwira ngo kandi ikindi mugira n'ubutwari. Gideyoni atungurwa no kumva ayo magambo. Arangije arasubiza ngo: "Ese ko nturuka mu muryango woroheje, umuryango utagira hepfo na ruguru, ko mubana n'Abamidiyani ukuntu batumereye nabi, izo mbaraga ufite ndazikura he?" Haleluya! Ariko Imana yari yamaze kumubona ko ari umunyembaraga. Rero namwe muri abanyembaraga kandi mukomere cyane. Yesu nashimwe cyane. Muri abanyembaraga, mugomba guhagarara mu gihe nk'iki. Reka rero batuzanire agaseke, duture iryo turo ryo gushyigikira the youth. Hanyuma ikindi, hari abandi bantu bifuza nimero za telefoni, hariho inkunga ushaka gutanga uko ingana, urabyandikaho. Yesu nashimwe. Hariya hari agaseke, wenda ushobora kuba inkunga yawe wayigendanye, wishyiremo hariya. Niyo cyaba igiceri cy'10, niyo cyaba icy'atanu, aratinda akagwira. Haleluya! Ejo nanone tukongera tukabahamagara, tukababwira ngo noneho nimuze murebe ibyavuye mu maboko yanyu. Haleluya! Ndabizi neza ko ibi ngibi dukora biba biri hano, hari abantu baba babigizemo uruhare, kandi abo bantu Imana ibahereza umugisha mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Abo bantu Imana ibaha umugisha. Yesu nashimwe. World Media TV. Turi kumwe rero n'umuntu hano ari butwibwira, ariko abantu baramumenya. Yazanye tuganire, ni ibintu byinshi tunya. Ndabona yambaye na neza, ameze neza, nta kibazo kuba agafaranga karabonetse kabisa. Apollinaire, amakuru yawe? Amakuru ni meza cyane rwose. Filime nyarwanda urabona ari sawa? Ni sawa ugereranije natwe. Ni sawa ugereranyije natwe. Ushatse gusobanura iki ubwo ngubwo? Kubera impamvu mbivuga, iyo uhereye igihe twatangiriye kugeza ubu ngubu n'inzira byagiye binyuramo, ndavuga ko ari sawa. Twinjiye indani wenda mu buzima bwawe, Apollinaire twavuga ko ari muntu ki? Apollinaire yakinnye izihe filime mu Rwanda? Ese azwi ku yahe mazina muri filime? Ubwira ngo uko. Ubundi inshuro nyinshi nkorera inyuma ya kamera, nkorera inyuma ya kamera nk'umwanditsi, umudirector, umuproducer, umucameraman n'umwedita. Rero gukina filime ubundi mbitangiye vuba. Ariko maze igihe ndi muri sinema, maze hafi imyaka 10, ariko inshuro nyinshi nakoreraga inyuma ya kamera. Ntabwo nahita nzirondora nonaha ngo mvuge ngo neza. Rero Apollinaire ni umugabo wubatse, afite umugore, afite abana, ndi umucinéaste muri rusange ya. Okay, uri umucinéaste. Watubwiye uko ukunda gukora inyuma ya kamera. Inyuma ya kamera urakamera ese ni gute ugaragara inyuma ya kamera? Byose, ariko mu bihe bitandukanye. Ndi umwanditsi. Hari filime waba waranditse wenda ikaba yaramenyekanye hano mu Rwanda? Nka filime Intare y'Ingore, filime yitwa Gira Amata, filime yitwa Hashize, filime yitwa Inzira y'Urupfu, filime yitwa Impeta Yanjye, filime yitwa Sofia. Ni nyinshi bo, ni nyinshi, ni nyinshi. Umaze kubaka izina muri sinema nyarwanda, ni ikintu cyiza. Kandi urashishikariza iki wenda urundi rubyiruko nkawe nk'umucinéaste? Icyo nababwira, ubundi njya nkunda no kubivuga no mu bindi muntu, niba ashaka kuza muri uyu mwuga, abanza agiremo ikintu cyo kwihangana. Ikindi kandi yiyizere, yumve ko aje mu mwuga atari busaruremo ejo. Bimusabe kwihangana, harindire. Kandi nanoneho ikindi no gushakisha ubumenyi, kuko uyu ni umwuga usaba ko uwujyamo uwuzi neza kugira ngo uwukore mu buryo bwiza. Turi kurwana na bya bindi Abanyarwanda bavugaga kuva kera, mu minsi yashize bavuga bati barakora ikinamico. Nibyo rero, ubizamo agomba kubizamo abizi, abifiteho ubumenyi kugira ngo abashe kubikora neza. Okay. Filime nyarwanda, wowe nk'uko ubwawe watangiye gukina filime cyangwa se kujya inyuma ya kamera cyangwa se kuba umu editor, mbese winjiye muri sinema nyarwanda? Ubundi ninjiyemo 2008. 2008 nibwo watangiye gukina cyangwa nibwo watangiye kweditinga no kwandika? Ubundi natangiye nandika, nanaproducinga, nanandika, nabikoreye rimwe. Byose nabikoreye rimwe. Narabanje ndandika, maze kwandika ndaproducinga, mpita ninjira no muri acting. Ntabwo usanzwe. Ariko birakunda kubera ko byose ni ibintu bikorwa igihe cyabyo, kimwe gikorwa ukwacyo n'ikindi kigakorwa ukwacyo. Scène waba warakinnye mu buzima bwawe ukumva irakuryoheye yaba ari nk'iyihe? Ni nyinshi, ni nyinshi, ni nyinshi, ariko byangora none guhita nyibuka, ariko zirahari nyinshi zandyoheye. Muri City Maid wakinnyeho akantu gatoya. Ntabwo City Maid nka filime imenyerewe kandi ikunzwe, waba nta iriya scène ko nabonye warayikoze neza, warayikinnye neza, aho nta ruhare wagizemo mu kwandika muri City Maid? Oya, nta ruhare nagizemo mu bijyanye n'imyandikire yayo, ntarwo. Okay. Apollinaire, uri umugabo wubatse, birumvikana, biranagaragara. Ugereranyije nkawe, filime nyarwanda zimaze kugeza kuki, waba uzi kuzikora cyangwa se ibindi byose twagiye tuvuga, zimaze kugeza kuki mu buzima bwawe? Urebye izi filime, uyu mwuga ubwawo, ntabwo ari ukuvuga ngo ntacyo utangejejeho, kuko nk'ubu ngubu ndabikora nk'akazi, ndabikora nk'umwuga gusa, nta kindi kintu nkora, nkora filime gusa. Kandi mfite umuryango, mfite ndabatunze, ntunze umuryango mbishyura kubera uyu mwuga. Mbese ntacyo ngaya kabisa. Ni ukuvuga ngo umwuga ni mwiza, nta kintu wawunenga. Kuri njye rwose ntacyo nkunenga, ahubwo cyo mparanira ni ukugira ngo nkomeze kuwukora neza kurushaho, nkomeza no kwegera imbere, negera imbere, negera imbere, kugira ngo ngere no ku byo ntareba ntabasha kugeraho. Urateganya iki mu myaka iri imbere nk'umucinéaste uri kandi ubimenyereye? Mu by'ukuri ibintu ndiho gukora cyane, ndi no gushaka cyane, ni ugushyiraho isoko ndetse no gukora cyane kuruta uko nakoraga na mbere. Ego. Gushaka uburyo hajyaho isoko rizima rifatika, noneho ku buryo buri muntu wese akore filime azi ko ayigejeje ku isoko agahita ayibonamo amafaranga. Okay. Apollinaire, mu bantu mukinana, umuntu wumva ubona nawe ukavuga uti uyu muntu azi gukina ninde? Akenshi bo nakinanye n'abantu benshi, ariko ndavuga wenda nk'abo twakinanye muri City Maid cyangwa se tunakomeje gukinana n'ubu, nka Mama Beni. Mama Beni dukinana biba biryoshye. Ubona akwemeza? Kubera ko ni umucharacter mwiza, yakitinga neza, mbese arashoboye, arayakitinga neza. Okay, ni ukuvuga ngo kuva 2008, ni n'umunani ndumva aribwo watubwiye ko watangiye gukina filime cyangwa kwinjira mu mwuga wa sinema. Mu by'ukuri kuva 2008 utangiye, wenda hari n'abandi bari barakubanjirije mbere yawe, wowe ubwawe uburyo wagiye ubona sinema icyo gihe n'uyu munsi ubigereranya gute? Harimo itandukaniro, kuko iyo ugiye kureba ukuntu twatangiye dukora kugeza na n'uyu munsi, urabona ko ari ibintu bibiri bitandukanye. Mbere n'ibikoresho twanakoreshaga ntabwo byari qualité, kuko byakorewe ugasanga amajwi dufite, amashusho dufite, n'ibijyanye na acting nayo yari iri hasi. Ariko uyu munsi abacteur n'abactrice b'Abanyarwanda barajya hanze mu macasting yo hanze. Bagatoranywa, bagatsinda ama casting. Urumva ko ni ibindi bintu biri kugenda bizamuka. Filime zacu zirakorwa, zamara gukorwa zikajya mu ma festival yo hanze kandi zigatwara ibihembo. Rero ni ukuvuga ngo biratandukanye cyane n'uko byatangiye. Uyu munsi hari aho bigeze kandi hashimishije. No mu bijyanye n'ubumenyi urabona ko biragenda bizamuka, bifata indi ntera. Ni ukuvuga ngo umuntu ushaka kwinjira muri sinema nyarwanda ntiyikandagire, zirimo gutera imbere kandi sinema ishobora kumutunga, ikamubera akazi ka buri munsi. Birashoboka. Kwa kundi ushobora kuba ufite amafaranga yawe ukavuga: "Njyewe ngiye gushinga botike." Niba ugiye gushinga botike, iyo botike nutayibamo ngo ube uhari ufate umukiriya wese uje, urahomba. Niba dufite amasaha 24 y'umunsi, ukaba ufitemo amasaha 5 gusa, ntabwo uzunguka kimwe n'umuntu ukoresha ya masaha 18 cyangwa 16. Urumva ni ibintu bibiri bitandukanye. Rero biba bisaba ngo uyinjiremo ufite intego, utirukanka. Nubizamo ukavuga ngo ngiye muri sinema, ejo mu gitondo mvaneyo amafaranga njye kugura inzu, ntabwo biri bukunde. Birasaba ngo ubanze wicare ku ntebe, utuze, ubanze wige ikibuga neza, urebe ikibuga ugiye gukoreramo icyo ari cyo. Okay, sinema nyarwanda bigaragara ko imaze kugera ku rwego rwiza, ndetse n'abantu bazikina sometimes, uretse ko mbere hose bavugaga wenda ko batabihaga agaciro muri sinema, ariko nk'umwana wawe ushobora kumwemerera gukina sinema cyangwa gukora ibindi bintu ashaka. Nk'ubu ngubu rwose njyewe mudamu wanjye ni umu actrice, abana banjye ni aba acteur bose, bose bakina filime. Ubwo rero ahubwo buriya umwana abaye afite impano yabyo, kandi nk'umubyeyi ukaba ubona ayirimo, ayifite neza, abifeelinga, mufashe kubyinjiramo, mufashe unamubariza amakuru, ego, unamufashe kugira ngo abashe kwinjira muri character ye neza, cyangwa se umushakire umu director, cyangwa se mufashe, ntumurwanye, kuko niyo mpano ye. Niba wamaze kubona neza ko abikunze, bimurekere, ubundi abyinjiremo neza. Ni byiza, ntabwo ari bibi. Okay. Apollinaire, tugushimiye umwanya wawe waduhaye kugira ngo tuganire nawe. Murakoze. Okay, iyi ni Ho Media TV mukomeje gukurikira, mukore subscribe kugira ngo dukomeze.